Burahara abakinnyi bamaze igihe mu ikipe aho mbere yo kujyana ibintu mu itangazamakuru wagakwiye kugira abuvugana nabo mbere yo kubisohora bityo ku bwanjye rwose ni ibintu ntumva kubyukira ku bintu mu itangazamakuru gutyo ubundi uri perezida rwose ugerageza kuvugisha abakinnyi twese turabizi ko bigoranye muri iyi minsi ntabwo turi gukina ntabwo hari buri kimwe biragoye ariko byibura wishyura kimwe cya kabiri cy'umushahara ariko ntabwo wabyo kuvuga uko gusa nkaho nta muntu witayeho nta muntu utekerezaho none se niba ruko bimeze nine dukorera kubera iki turi hano kubera iki mu byukuri turi kugukorera so it means don't think about us or what are we working for why are we here why are we even working for you So you want to mean that the president didn't talk to you at ushatse kuvuga ko nta na rimwe perezida yigeze abavugisha muri ibi bihe kuva hatangira ibintu byo gufunga ntabwo yari yanyandikira ntabwo yari yampamagara nta byabaye not even any of you mukinama yavugishije oya rwose ndabizi ko buri mukinya babaye buri umwe yarakajwe no kuba yabibonye mu binyamakuru iyo waza kuba hari uwo bavuganye yari bubitubwire bose batunguwe no kubibona mu binyamakuru twese ntabwo tubyumva kuri ubu Because it doesn't sound sensible to us at the moment. So what will be next? Do you consider approaching them? Will you go to the FA, like telling them how? No, we're going to change the culture. They didn't respect. Muzajiru yozi se muzajamuri feruwa fa muvuge kuba tayari jere chane kofifa alichisawa. The club has to talk to the players before taking any decision. What will you do for your part? Yeah, since he's treating us like shit. Yego kuba bagaragaza ko batatwitaho natwe tuzakora ibishoboka ngo tubone ubwigenge kuko nta muntu ushaka kuba ahantu batagushaka batakubaha kubera ko iyo ndi mu kibuga nditanga nkaba nanacika akaguru bityo niba batanyubaha nanjye nakora ibishoboka ngo ngire ubwinyagamburiro kuko nishakira amahoro kandi mfite umuryango wo kwitaho twese dufite imiryango kandi iki si igihugu cyanjye ndi umunyamahanga kuri ubu dufungiranye nderekeza he ninde naka amafaranga nanjye nzashaka uburyo nanjye nkora ibishoboka ngo mbone ubwigenge bityo mbe nabona ahantu nishimira mbonera amahoro who would I even go to who would I ask for money so I'll find a way to also do what I would do to free myself and find somewhere better to be to have peace of mind and to be happy Recently, I mean last week. Mesi shizari ko harifan club zafashe icyemezo cyo kwita ku bakinnyi. Sinzi niba wowe batarakugezeho. Took the decision to take care of some players. I don't know if they even reached it to you. Yeah, sure. The fan club, some of them called. Yego rwose hari fan club yampamagaye bambwira ko bazakora ibishoboka ngo banyiteho hamwe n'abandi bakinnyi gusosa umushahara wacu ibyo bazaduha ntawe bihuriye n'umushahara wacu gusa byibura ibyo ni ibintu byiza ko hari abantu batekereza ku bakinnyi batwitaho muri ibi bihe ni byiza rwose ni byiza ariko niba umugabo mukuru mu ikipe atari gukorera ibyo abakinnyi ntakore ibyo yagakwiye gukora ahubwo hanze akaba ari gukora ibintu bitari byiza ntabwo ari sawa but if the big man of the club is not doing that to the players expecting us and telling us what we're supposed to do and he's doing things that's not right in the public I mean it's not cool it doesn't deserve this great club ntabwo akwiye kuyobora iyi kipe y'ubukombe iyi kipe ikomeye ikeneye umuntu ukuze bihagije mu mutwe ushobora kuganira n'abakinnyi sinkeka ko n'abakinnyi bifuza ko aguma mu mwanya ariho ubu ndakeka abakinnyi batamwifuza kuri ubu Michael Salpong aganira na mugenzi wacu dukuze